ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha cyane. Tugize umugisha kuko Imana kiduhaye kuramuka, kiturinze, turabishimira Imana cyane. Ndabasuhuje kandi haciyemo umwanya ko twahirukanaga ku itariki 30, murabyibuka mu masengesho y'ubushize. Rero twari dukumburanye, ariko Imana iduhagurisha kugira ngo twongere tuganire ku magambo y'ubugingo. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Mwamenye neza yuko turi ku misozi ibiri kandi yavugirwagaho ibintu bibiri bihuje, kuko isi igabanije n'imigabane ibiri. Hari umugabane agomba kubona umugisha n'abagomba kubona umuvumo, kandi hari umugabane agomba kujya mu ijuru n'abagomba kurimbuka. Ariko ikintu cyatumye amateraniro abantu kugira ngo bahitemo umugabane mwiza wo kuzajya mu ijuru, kugira umugisha w'Imana. Rero mwese, mbere ko dutangira icyigisho, ko ngiye guhagarara ku musozi wa Ebali, ngiye gutangaza ibintu Imana ivuga, kandi ndasaba cyane kugira ngo umuntu wese turi kumwe ahangaha ahagarare neza mu ruhande rw'Uwiteka, yemere kumvira amagambo ye, kandi yizere ko amagambo y'Imana azasohora icyo byasaba cyose. Ntabwo azasohora nk'uko tubishaka, azasohora nk'uko Imana yabiteganije muri gahunda yayo. Reka rero mbasabe mwese muze kwishimira kwakira kubona umugisha wo ku musozi wa Gerizimu, mu gihe umusozi wa Ebali uri gutangaza umuvumo, ariko Imana iracyafite imbabazi kandi iracyahendahenda buheruka. Niyo mpamvu iri jwi rigiye kuvuga muri aya masaha. Imana ibahe umugisha cyane. Reka twinjire mu cyigisho cyacu. Nubwo abavandimwe bakomeje gusenga n'abambanjije bose basenze, ndetse n'umuyobozi wa gahunda amaze gusenga, ngiye kubasaba twongere twicishe bugufi mu mitima, hanyuma dusenga Imana. Reka dusenge Imana. Turi mu ijuru, Mana yacu, turagushimye cyane, uhabwe icyubahiro. Niwe wavuze ijambo ryawe kandi ijambo ridashobora kubeshya. Turagushimira yuko wavuze ko ibintu bizasohora kandi bigasohora rwose, kandi bigomba gusohora uko ubishaka. Ariko abagize uyu mugisha ndetse n'abandi bazakurikira iki cyigisho nyuma, ndasaba cyane kugira ngo bashoboze gufata guherera mu ruhande rwiza, uruhande rwo kubona umugisha wawe. Ngaho uhire ubwoko bwawe buteze amatwi, kandi uzi utwigishe, utuyobore muri iki cyigisho bize gusoza duhawe umugisha nawe. Reka umuvumo ugiye gutangarizwa ahangaha he kubamo umuntu n'umwe mu bantu bagiye gukurikira iki cyigisho gishobora gusoza yakiriye umuvumo, ahubwo umushoboze guhitamo uruhande rwiza. Iminsi yose yamaze adashobora gufata uruhande rwiza ngo baruhitemo, uyu munsi umufatisha icyemezo kidasanzwe. Urakoze ko mvishe gusenga kwacu. Ngaho duhe imbaraga yawe tubonekeho, tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Ni umugisha utangaje. Mwakomeje gusoma, mwakomeje kumva ingingo turi kuganiraho twese. Tugiye kwigana icyigisho gifite umutwe uvuga ngo wabonye ishyano abateza impagarara. Niko icyigisho kivuga, ni abateza impagarara babonye ishyano. Ubwo tugiye kureba ni bande mu by'ukuri bateza impagarara, ko tunamenye ishyano bagushije. Kandi turifuza cyane kugira ngo tuze gusoza tugize umugisha w'Imana mu gusobanukirwa n'ubushake bwayo. Abonye ishyano abateza impagarara. Ariko iyo tugiye mu Byahishwe igice cya 3 umurongo wa 10 kugeza umurongo wa 11, hatubwira amagambo akomeye cyane, amagambo avuga ngo kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye, nanjye nzakurinda. Imana ishimwe cyane yuko Imana ishaka abantu bitondera ijambo ry'Imana. Yesu yongeye kubivuga muri Yohana igice cya 12 umurongo wa 47, aravuga ngo ntabwo yaje gucira abari mu isi y'iteka, ahubwo yaje kubakiza. Arongera aravuga ngo ariko ngo nimba abantu banze kumvira ijambo ry'Imana, ikintu kizakurikiraho ijambo Imana yavuze niryo zacira abantu ho iteka. Aya magambo aratangaje. Mu magambo make, Imana itangaza mu ijambo ryayo ubugingo cyangwa urupfu. Itangaza ko umuntu ashobora guhitamo ubugingo cyangwa agahitamo urupfu, kandi ibyo mu maboko y'umuntu wese kubyakira, akakira kimwe muri ibyo bintu. Nta muntu n'umwe ushobora kwakira ibyo bintu byombi kimwe, nuko nta muntu n'umwe ushobora kubura kimwe muri ibyo bintu byombi. Rero mu Byahishwe igice cya 3 umurongo wa 10 kugeza umurongo wa 11, aravuga ngo uko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye, nanjye nzakurinda. Imana irasezerana ko izaturinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose, kugerageza abari mu isi. Ubu ntabwo ari nza, ahubwo niho duhagaze rwose. 11, ndaza vuba, komeza icyo ufite
hatagira ugutwara ikamba ryawe. Mbese muri iki gihe gisoza mu mwanya muto dufite haba hari ibintu byiteguye kutuvanamo icyo twakiriye twamenye giturutse mu ijambo ry'Imana. Yego rwose umwanzi muri gahunda ye arashaka kugira ngo atuvaneho, akora ibishoboka byose atuvane mu ruhande rwiza, akoresheje uburyo bwose bushobora kugira ngo abantu batakare kandi babure umugisha Imana yari yabasezeranije. Rero nimba ari uko ibyo bintu bimeze, tugomba gukomeza icyo dufite. Tugiye kurebera hamwe abateza impagarara bari bo, turebe n'akaga kabategereje. Tugiye gusoma Amagambo yo mu Itegeko 2:22 mwibuke yuko abantu bamwe bari bahagaze ku musozi wa Gerizimu, abandi bahagaze ku musozi wa Ebali. Rero hatangaza havuga imivumo ihari, ariko ngiye kwibanda ku 24 bitewe n'igihe duhagazemo. Uyu 24 mu Itegeko 2:27 haravuga ngo abari bati uwica mugenzi we rwihishwa avumwe. Uwica mugenzi we rwihishwa. Iri jambo rya ngo muryumve neza, ni gute umuntu yica mugenzi we kandi rwihishwa, ku buryo ashobora rwose kumukorera iyica rubozo ariko akabikora rwihishwa. Baravuze ngo uwica mugenzi we rwihishwa avumwe. Iri jambo riratangaje, ni mu Mubare 27. Abantu bose bavuga bati amen. Ndifuza kubona abantu bari kuvuga ngo amen. Kuri ni ijambo ry'Imana ko ngiye kuvuga umuvumo kandi bagushije cyane abateza impagarara, kandi turaje turabateza impagarara ni bande mu by'ukuri. Mbese turi hamwe? Imana ibaho umugisha cyane kuko mwese muri kwandika amena, kuko ari ijambo ry'Uwiteka. Wica umuntu rwihishwa avumwe. None ikibazo, muri iyi si turimo hari umugambi uri gutegurwa wo kwica abantu rwihishwa. Imana ibaho umugisha cyane kubona mwese mubyandika. Wica umuntu avumwe ni ibintu bitangaje, turaza kubyumva neza. Tugiye mu gihamya cyo mu byaduka byo mu minsi y'imperuka, igihamya cya 275. Ayo magambo yanditswe no mu bihamya by'itorero. Ngiye gusoma amagambo avuga ngo umusemburo wo kwera ntiwazimije ubushobozi bwawo bwose. Umusemburo wo kwera ntabwo wazimije ubushobozi bwawo bwose. Amagambo make, muri umusemburo wo kwera ugira gute uzimira burundu ubushobozi bwawo bwose, mu gihe itorero rigoswe n'akaga. Bavandimwe, mbese itorero ry'Imana rigoswe n'akaga? Barakomeje ngo kandi rikaba ryibasiwe cyane no gucogora. Mbese itorero ry'Imana ryaba ari mu byo gucogora? Bahise bakomeza amagambo avuga ngo itsinda rito ry'abahagaze mu mucyo rizanishwa kandi rizwe n'ibizabikorerwa mu gihugu. None ikibazo, hari ibizabiri gukorerwa mu gihugu? Ni ibintu bitangaje. Ndifuza ko mwumva iki gihamya neza. Sisi turacyari hamwe kuko ndashaka yuko ibi bintu tubyumva ku murongo Imana ishaka ko tubyumviraho. Nubwo turi gutangaza umuvumo, turifuza kugira ngo mu buntu bw'Imana, Imana ize kugira abamwirokore bavane mu ruhande rw'umwanzi bashyira mu ruhande rw'Imana. Mu gihe igihugu cyose kigoswe n'akaga, kigoswe n'ibizira, mu gihe isi yose yugarijwe, mu gihe igerageza ari kuba ku batuye isi bose, Imana iri kuvuga ngo iki? Imana iri kuvuga ngo hari abantu bari kwica abandi rwihishwa, kandi abo batangajwe ngo bagomba kubona iki? Umuvumo. Bagomba kugira umuvumo. Niko twasomye mu Guteka 22:24. Ni amagambo atangaje cyane. Abantu bica abandi rwihishwa bakwiriye kwakira umuvumo. None ikibazo, baravuze ngo mu gihe itorero rigoswe n'akaga kandi rikaba ryibasiwe cyane no gucogora. Ryibasiwe cyane no kugira gute? No gucogora. Mbese murabona gucogora kudahari? Itsinda rito ry'abahagaze mu mucyo, ntabwo batubwira itsinda ringana gute, ni rinini cyangwa ni ritoya. Bari kutubwira ngo ni itsinda ringana gute, ni itsinda rito. Ibintu bitangaje. Mbese bavandimwe, itsinda ry'ubwoko bw'Imana abari guhitamo guhagarara mu ruhande rw'ukuri ni benshi cyangwa ni bakeya? Ni bake cyangwa ni benshi? Ni bakeya. Imana ibaho umugisha cyane. None baravuga ngo iki rero, itsinda rito ry'abahagaze mu mucyo rizanihishwa kandi rizwe n'ibizabikorerwa mu gihugu. Hari ibizira bikorerwa mu gihugu, kandi twabonye yuko hari n'ibintu byitwa ubwicanyi bukorerwa rwihishwa. Ariko amasengesho yabo, mwumve amagambo ukuntu atangaje.
ndatekereza ko screen yanjye muri kuyibona se turi hamwe muri kuyibona yego Imana ibaho umugisha cyane ndatekereza ko namwe muri kuyasoma ko ndifuza ko nsoma buri kantu kose namwe mugasoma nagerageje gushyiraho imirongo nagerageje kugira ngo buri kintu cyose umuntu wese aze kugisoma nawe neza musome rwose ndibaza ko amagambo agaragara neza baravuze ngo ikirere ariko amasengesho y'abafite umucyo nubwo ari bakeya kubera ibizira biri gukorerwa mu gihugu baravuze ngo ariko amasengesho yazaba yerekeje cyane cyane ku itorero bitewe n'uko abizera baryo bakora nk'abandi bose mu gihugu ibyo bari gukora nibyo n'abizera b'itoro ry'Imana nabo bari kugira gute bari gukora kandi si igitangaza yuko n'abayobozi benshi abakuru b'amatorero benshi abizera benshi bari gushishikariza abandi gukora nk'ibyo abizera abandi nk'ibyo abandi mu gihugu bose bagira bati bari gukora ni ibintu bitangaje none ni bande mu by'ukuri bari guteza akaga kose kuko mwibuke ko icyigisho mfite kiri kutubwira ngo babonye ishyano abateza impagarara ni bande mu by'ukuri bari guteza impagarara ni bande batumye igihugu gisuhererwa ni bande bashobora gutuma ibintu bigenda nabi kandi Imana yaragaragaje umurongo wayo ikatwereka ko abantu b'Imana bagomba guhagarara abantu bagahita n'uruhande rw'Imana ntibazarimbuke ngo babone igihano cy'Uwiteka ngiye kuha akavideo gatoya na akavideo reka nkabahe kabanze kiriho sound kugira ngo muze gukurikira neza akavideo kugira ngo mwumve abateza impagarara ko nimbo tugiye gutindaho cyane kandi babonye ishyano kandi abizi ko benshi bagomba kujijishwa kugeza ubugingo bwabo buhuye n'akaga ndabizi ko akavideo bamwe mushobora kuba mugafite reka twumve icyo katubwira. This is not also an accident. It's not an accident, the COVID-19. Uyu muntu ubwe ari kwivugira yuko atari impanuka kuba covid y'ubwayo ihari none ubwo hari abateje ikibazo kandi ikibazo gitejwe n'abantu ubwabo tugiye kwibonera kubera impamvu zo gushaka kugira n'abandi cyangwa se kubera impamvu za Satani none hari abateza impagarara mbese mbabazi bavandimwe abantu baba bafite ishyano yatekereza ko mwakumvishije cyangwa reka nongere nkatangira. This is not also an accident. It's not an accident, the COVID-19. Iyi kandi sibyo ariko reka twigire imbere turebe ngo ni bandi reka tukarangize kose. iyi ntabwo ari impanuka. COVID-19 ntabwo ari impanuka. Ni iki twemeza ubutumwa bwacu, misiyo yacu bwo kugira ngo dukorere hamwe, kugira ngo dushyigikire mu gikorwa cyo guhindura ino si. Dukeneye gukorera hamwe kugira ngo tubashe kujya mu kindi cyerekezo. Hari ibintu byinshi. Abantu ni bande ni munyandikire nimba muza abantu abari turi kubona hari kuri screen yabo abo bashyizeho nimba abantu mubazi ni bande ni munyandikire ni bande yifuza yuko ababibonye murakoze cyane ndabona ko mwabyanditse. Iri ni itsinda ry'abajesuite aba ni abantu bari gutegura gahunda za Roma aba ni abantu bafite imbaraga cyane ku batuye isi aba ni abantu bayobeje isi aba ni abantu bafite gahunda mbi cyane ku batuye isi ku buryo bagushije ishyano kandi si bo bonyine ahubwo n'abandi bazateza iri shyano nabo bagushije ishyano bavandimwe abantu bari kujya kurimbuka mu buryo buteye ubwoba. Mushobora kuvuga muti ntabwo ibi ni ibintu bitangaje umuntu ashobora no kubura ubusobanuro avuga ni gute abantu mu isi bashobora guteza abandi ikibazo kugeza ubwo bashobora kurimbuka ndetse bamwe babizi cyangwa batabizi. Bagushije ishyano abateza impagarara none abateje impagarara ni bande niba batubwiye yuko ubwabo covid atari impanuka bivuze ngo ni ibintu bateguye nimba abantu barateguye ibi bintu bikaba birimo ubugome bwa Satani ibintu bikaba birimo kwangiza umuntu Imana yaremye ku ishusho yayo uyu muntu bikaba birimo kumugirira nabi mbese abantu bafite akaga cyangwa n'akaga bafite none bari gufatanya nabo bakabateje impagarara kandi twasomye amagambo yo mu gutegwa kari 22:24 amagambo yatubwiye ngo abantu bica abandi rwihishwa bazagira gute bazabona umuvumo niko twasomye. Nishaka ndekera hanagira ngo tubanze twumve bubwabo abo bantu tubanze tubamenye abaribo tugiye gusoma rero amagambo akurikira kadusoma aya magambo ari mu gitabo cyitwa abatware b'ikibi amagambo avuga ngo
birasa naho abantu bamwe rukumbi bemera ko amateka y'isi yabayemo ubugambanyi bukomeye ari bamwe bo muri twe babyize gusa. Mu gihe Franklin ni perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 1932 mu cya 1933 kugeza mu cya 1955 asa naho yakabije ubwo yavugaga ati nta kintu kibaho muri politike ari impanuka, nta kintu kibaho mu isi, nta kintu abanyapolitike bakora cyangwa bategure ngo bimere nk'ahari iki. None aba bantu ubwabo baratwibwiriye ngo ntabwo iyi kovide ari impanuka, kandi nakomeje kurivuga kandi isomo ndarigarukaho cyane ko murabyibuka ryo nahereyeho mu cyaho 27 umurongo 24 uwica uwundi rwihishwa akwiye gutangarizwa umuvumo kandi abantu bakavuga ngo amena. Biratangaje cyane. Uyu ni perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika witangarije ngo muri politike z'isi nta kintu na kimwe kibaho ari impanuka. Iyo kibayeho mu buryo bumeze nk'aho ari impanuka niko kiba cyateguwe muri ubwo buryo. Abantu bose twabonye kovide ku isi yose abantu bagira ngo ni impanuka, ariko kiba cyateguwe muri ubwo buryo. Mwibaze ibintu byanditswe mu cya 1993 uyu muperezida akiriho, ariko muri tugatubona ibintu bimaze nk'impanuka kandi bifite ikintu bigendereye rwose. Ndasaba umuntu tutenye muri aya materaniro, niba ari umuyobozi mu rwego rw'isi, niba ari umuyobozi mu rwego rw'itorero, niba ari umuganga, tugiye gusubira muri iki kintu maze twicare turebe akaga abantu bagushije ndetse n'abayobejwe, kuko benshi cyane bari kuyobya ku rwego rwo hejuru kandi benshi nta jambo babifiteho. Benshi barareba bagasanga ubuzima bwabo bugiye guhagarara, bakabwira Imana bati ibi bintu ntabwo twashobora guhagarara muri ibi bintu. None ubwo tutashobora guhagarara muri ibi bintu tugomba kwemera icyo isi ishaka, icyo byasaba cyose. Ariko wibuke ko muvandimwe Imana itegeka ijuru n'isi, ugomba guhitamo uruhande rw'Imana, kubera ko guhitamo uruhande rw'Imana ni uguhitamo Imana ubwayo. Kandi wibuke ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo Imana ni igihome gikingira ubwoko bwayo. Ntugomba gucika intege, ntabwo ugomba kumera nk'aho rwose utakaje ibyiringiro byawe, ntabwo ushobora kumera nk'aho ukoresha ibyiringiro byawe ngo ubishyire mu wundi muntu. Ibi ni ibintu bitangaje cyane, ibi ni ibintu bitangaje cyane. Turashyushye cyane, murihangana, dufite ubushyuhe rwose kugira ngo ntabwo ari ibintu byoroshye. Ibi bintu ni ibintu bidasanzwe kandi dukeneye gutekerezaho twitonze. Kubera iki? Ni uko igihe Imana yaturemaga nta muntu n'umwe wabigizemo uruhare kugira ngo wowe ubwawe uremwe. Icyo ni icya mbere. Kabiri, ntabwo wigeze uhita ahantu ugomba kuremerwa n'ahantu ugomba kuvukira ngo ubwenegihugu bwawe bube ngubu. Bityo rero n'Imana yaturemye turi Abanyarwanda tugomba kubishimira Imana, ariko mbere y'uko umuntu uwo ari we wese akugiraho imbaraga, Imana igomba kugiraho imbaraga bwa mbere kuko niyo yakuremye. Nta muntu n'umwe wagize agira ubushake ngo reka nkureme. Ntibibaho. Ubugingo bwawe bugomba kuba amaboko y'Imana cyane, kubera yuko Imana ubwayo niyo yakuremye kandi yakuremye ku ishusho yayo. Niyo mpamvu ugomba kugumana ibyiringiro mu maboko y'Imana, ugomba kuguma mu ruhande rw'Imana icyo byasaba cyose, kandi ugomba kwiyegurira Imana utaziganije. Hari undi mugabo rero wavuze ikintu gikomeye cyane. Uyu mugabo witwa Karoli Giriya yaranditse aravuga ngo abantu benshi batuye ku isi bari mu butware bw'agatsiko gato, bari mu butware bw'agatsiko gato. Abo nibo bateje impagarara mu isi, kandi nibo ndi kubabwira yuko babonye ishyano. Kandi ibintu ntabwo nabura kubibatangariza ko ijambo ry'Imana ryabitangaje rikavuga ngo uwica uwundi rwihishwa agomba kubona umuvumo. Ariko ijambo ry'Imana ryatuwe ngo uko witondeje ijambo ryo kwihangana kwanjye nanjye nzakurinda. Amena. Ariya magambo ndakunda cyane mu murongo w'ijambo ry'Imana. Niba abantu bashaka kwitondera ijambo ry'Imana, Imana ibetse ikibasezeranya ngo nanjye nzagira gute, nzakurinda. Igerageza rigiye kuza mu bihugu byose, kugerageza bari mu isi bose, kandi ijambo ry'Imana rigahita rivuga ngo komeza ugize gute ufite, hatagira ugutwara ikamba ryawe. Satani ntabwo ashaka kurangiza urugendo utsinze muvandimwe. Satani ntabwo ashaka yuko wumvira Imana mu buryo Imana igomba kuyumviramo. Agomba gukoresha ubucakura bwose kugira ngo akuvane ku murongo w'Imana. Ugomba kumenya yuko rero isi iri mu maboko y'agatsiko gato, sibyo? Kandi ibintu byose biba muri politiki batubwiye ngo ntabwo biba ari impanuka, sibyo? N'igihe bibaye nk'ibitunguranye, n'igihe bibaye nk'impanuka, ntabwo nabwo biba ari impanuka, ahubwo biba byateguwe. Biratangaje cyane, biratangaje rwose.
byahishwe 18 mbere ko nkomeza mu byahishwe 18 reka dusubire mu gutera kwa 2:27 reka tubumbure Bibiliya namwe ni mubumbure Bibiliya gutera kwa 2 bumbure biradusoma isomo rihari mwumve kuntu ritangaje ko murabizi tugomba kurigarukaho cyane kuko nisanyamatsiko yacu ni kivuga abahirwa baribo nababonye cyane baribo reka twisomere umurongo wa 12 mu myaka 12 biratangaje cyane haranditswe abazaba aribo bahagarikwa ku musozi wa Gerizimu no kwifuriza umugisha no kwifuriza abantu umugisha nimumara kwambuka Yorodani ab'imiryango ya Simiyoni na Lewi na Yuda na Isakari na Yozefu na Benyamini abo bazahagarikwa hehe ku musozi wa Gerizimu 13 kandi aba azaba aribo bahagarikwa ku musozi wa Ebali nibuke yuko nanjye magaze ku musozi wa Ebali ndi kubabwira amagambo y'Uwiteka kandi ndi kubabwira uruhande rw'abantu babonye ishyano barakomeza ngo kandi abazaba aribo bahagarikwa ku musozi wa Ebali no kuvuga umuvumo ab'imiryango ya Robeni na Gadi na Ashera na Zebuluni na Dani na Futari 14 Abalewi babwize abisiraheli bose ijwi rirenga amena Abalewi cyangwa se abantu bagomba gutangaza uyu muvumo bazabwizwa abantu ijwi rize gute rirenga bavanga imbere mbese byahishwe 18 bivuga iki biravuga ngo nuko marayika wundi abanuka avangije afite ubwiza bwe bumurikira isi yose nuko avuga ijwi rirenga bavanga mbese Babuloni yabigiye kurimbuka mbese Imana yemeye ko amatara nabaho kwa bari gutangaza ijwi rirenga Ndabasaba cyane kugira ngo ibintu mubitekerezeho ubu turi mu gihe cyo gutangaza ijwi rirenga kandi turi kuvuga yuko abantu bagomba gusohoka muri Babuloni mu nyigisho z'ibinyoma abantu bagomba kuva mu maboko y'aka gatsiko gato kayoborwa na Satani kugira ngo bajye mu ruhande rw'Imana batazabona umuvumo w'Uwiteka. Ibintu ndi kubabwira biratangaje cyane ni ubugingo cyangwa kurimbuka turi kuvuga ijwi rirenga reka dukomeze hamwe twari tugeze kandi kubabwira yuko ibintu ndi gutangaza nanjye ubwanjye birandemere mu mutima mbese muratekereza kuvuga uburyo abayobozi b'isi bari mu kaga bagomba kurimbuka muratekereza yuko kuvuga abanyamadini bagiye kurimbuka n'abizera muratekereza ko kuvuga abaganga n'abarimu n'abandi bantu bose bafite inshingano ku bantu bagiye kurimbuka kubera ko bayobejwe nabo ubwabo bayobejwe n'ibintu bimeze nk'aho bibaye ari impanuka ariko mu by'ukuri byateguwe mu buryo bwa politiki uzatinya amagambo bavuzwe kera uyu munsi akaba ari gusohora muzatinya amagambo ariko mu bwiza igice cya 19 ibyahozeho nibyo bizongera kuba ni ibintu bitangaje bavandimwe none haravuga mu kikungo wa 5 ijwi rirenga ravuga ngo kuko ibyaha byabo byarunanyije bikagera mu ijuru kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo mu wituri uhanye n'ibyo wabagiriye kandi mu busangirizeho kabiri ibikwiriye ibyo wakoze ni umuvumo cyangwa ntabwo ari umuvumo mbese abantu babonye ishyano cyangwa nta shyano babonye biratangaje mbese turi hamwe yifuza ko tujyana akoze cyane kuko ibyaha byabo byarunanyije bikagera mu ijuru kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo mu witura ibihwanye n'ibyo wabagiriye kandi mu busangirizeho kabiri ibikwiye ibyo wakoze mu gikombe wafunguriragamo mu wufungururemo kabiri nk'uko wihimbazaga ukidamara ukishima ibyishimo bibi muba ariko muwuha kubabazwa agashinyaguro no kuboroga kuko wibwira uti nicanda umugabekazi sindi umupfakazi byo gituma nta gahinda nzajya na hato 8 kubw'ibyo ibyago byabo byose bizaza ku munsi umwe ibi byago birategerejwe kandi ibi ni ibyago birindwi by'imperuka kandi si ibyo gusa harimo no kurimbuka bavandimwe n'amagambo atangaje kandi abafatanyije hamwe n'aka gatsiko gato b'abayobozi ba politiki cyangwa b'idini bafite imbaraga kuri rubanda bose bategerejwe n'akazahabuye umudugudu nubwo ibihano byabo bishobora kuzabitangana
ibintu ni ibintu bitangaje cyane ku buryo n'igihe turi kuvuga uyu muvumo turi gutangariza abantu ngo uko bishoboka kose muburire abandi bahunga uyu muvumo uzatera isi. Ni umuvumo, ni akaga gakomeye cyane kuzabona abantu batuyoboye barimbuka, ni akaga gakomeye cyane kuzabona abantu bari bafite ijambo ku bandi barimbuka, ni akaga kubona abantu barakuyoboye nawe ubwawe ukarimbuka. Ku buryo icyashoboka cyose abantu batangariza abandi icyo ijambo ry'Imana rivuga. Ijambo ry'Imana rihagarara ku musozi wa Ebali rigatangaza ngo hari umuvumo, kandi igihe ritangaza umuvumo abantu Imana ibahendahenda ngo bave mu ruhande rw'umuvumo bemere kumvira ijambo ry'Imana. Urupfu n'umuborogo n'inzara kandi uzatwikwa ukongoke. Urupfu n'umuborogo n'inzara, mbese ibyago birindwi by'imperuka birimo umuborogo n'inzara, birimo urupfu. Baratubwiye ngo uzatwikwa ukongoke. Basoza bavuga aya magambo avuga ngo kuko umwami Imana yuciyeho iteka ari nyambaraga. Bavandimwe banjye basaba ngo mujye mu ruhande rw'Imana yacu y'inyambaraga. Mwikuyobya n'uburiganya bwa Satani, mwikuyobya mu buryo ubwo ari bwo bwose, nimuhagarare mu ruhande rw'Imana nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Turabizi ko ibyago n'ibyorezo bizabona Satani, ariko dore afite abantu akoresha bagakora ibintu byo kugira nabi ubwoko bw'Imana kugira ngo abantu batakaze umugisha w'Uwiteka. Ni ibintu bitangaje. Nimurebere ukuntu isi ikora. Ndabizi ko aka kantu video mwakabonye, ariko ngiye kukagarukaho gato ntabwo ndi bugatindeho, ariko ngira ngo mugatindeho nanone mwongere kwibuka ibintu byabaye muri Korea y'Epfo Sewuru mu kwezi kwa 9 nyamuri 2018, igihe abahuza amadini yose ahuraga hamwe gusinyana amasezerano y'amahoro, ariko mu byibuka ko bari basinya amasezerano yo kurwanya Imana kuko bari bari mu murongo w'agatsiko gatoya. Peace will not be achieved without our every effort. Peace will be reached when everybody makes it their duty to become a messenger of peace for their nation and their societies. Today, we are not only here in our professional capacities, but as those who carry the heart of a peace advocate within us. World peace, we the youth believe, can only be achieved when all aspects, when all people come together as one. Harako nshaka kubereka final ko kajya gusoreza. Abayobozi b'amadini atandukanye batangiye kuhaguruka. From the Sikh religion, Singh Sahib Jana Gurbacha and Singh, if you could make your way to the stage, please. Ababudiste, Abangirikani, Kiliziya Gatolika, from the Jewish bose faith, barimo, bose. Rabbi Jeremy Yehuda Milgrom. At this time, we would also like to call upon the hope. Ndabizi ko abenshi mwakabonye, ndabizi ko abenshi mwagiye rwose mukurikira ibi bintu byabaye muri Korea y'Epfo, and as a united religion, muri Korea y'Epfo mu kwezi kwa 2018, as a legacy for our filial duty to our Father, ryabayeho, ariko ndashaka kubereka it's been signed by our forehead to establish world peace and the creation of all levels of society. Again, ladies and gentlemen, together for commemoration. Ibyishimo bamaze gusinya bose. In agreement to work together with the audience to do the signal of V for victory, because we are victorious here today. To work together for peace. V for victory. Uribaza intsinzi y'amahoro gushyiramo amadini abantu badasenga Imana, ni murebe ibimenyetso bari gukora, bose bakoze ibimenyetso, ni murebe ibimenyetso by'abajesuite bari gukora, murabizi abakurikiye ibyigisho by'abaserivisi yagaragaje ibimenyetso abantu bari gukora, ni murebe ibintu bose bari kubikora. Kansubize inyuma murebe ibimenyetso bari gukora. So what we're going to do now is we're going to leave for victory. Bari gutangaza intsinzi. Aba bose nimurebe umurongo bose bari kumwe nabo, nubwo ari amadini atandukanye, bose bakora ibintu bimwe. It's V for victory. Okay. So what we're going to do now is we're going to leave our signify the religious leaders. Can you also make your way back to the stage to take one more commemorative photo for your participations, for your patience, and also for everything that you have done for us this day. You will truly remain a part of not only Korean history.
turacyari mu gice cya 18 byahishuwe 18:23-24 mwumva amagambo ahari baravuze ngo umucyo witabaza ntuzaboneka muri wowe ukundi umucyo witabaza ntuzaboneka muri wowe ukundi kandi ijwi ry'umukwe n'iry'umugeni nazumvikana muri wowe ukundi mwibuka yuko ijambo ry'Imana tubwira ngo bwoko bwagire mugire gute nimusohoke muri Babuloni ni mu nyigisho z'ibinyoma iyi nyigisho zitemeranywa n'ijambo ry'Imana none umukwe n'umugeni bazagumya kuboneka hehe muri Babuloni abatunzi bawe bari bakomeye bo mu isi kuko amahanga yose yobejwe n'uburozi bwawe amahanga yose yarayobejwe amahanga yose yateretswe ibinyoma yabwiye ibinyoma yakoreshejwe mu buryo bwawo nabo babo bayobejwe kandi bayobywa biremera abari mu isi bose barayobywa 24 kandi muri uwo mudugudu niho amaraso y'abahanuzi n'ayabera n'abiciwe mu isi bose yabonetse wenda icyo umuntu azakigaruka mu byigisho biri imbere Imana n'ibidushoboza kuko tukeneye kumenya ahantu biciye amaraso y'abera n'abahanuzi kugira ngo wenda birusheho kuba bigari cyane mwibuka amagambo avuga ngo Babuloni yanze umucyo irangije ikunda umwijima kandi mwibuka yuko umucyo ni Kristo umwijima ni Satani none Babuloni yanze umucyo nta kintu kigomba gukurikiraho ibyashe 17 hari amagambo akomeye cyane mwibuke ko yayobeje amahanga yose bityo abayobejwe nabo bazabona ishyano amahanga yagize gutera yobejwe ibyamara yuko mubetswe n'inyamaswa byashe 17 umurongo wa mbere hazumwe muri aba marayika 7 bari bafite za nzabyandwi arambwira ati mwibuke ko izi nzabyandwi zije gutanga ryashyano umuvumo inzabyandwi zije gutanga umuvumo ku bantu basenze bakoze ibinyuranye n'ubushake bw'Imana baravuga ngo bafite za nzabyandwi arambwira ati ngwino nkwereke iteka marayika ukomeye azacirwaho yicara ku mazi menshi mbega ukuntu abahitamo uruhande rwo kurimbuka ari benshi yicara ku mazi menshi yicara ku itanuro rinini byashe 14 umurongo wa 14 ngira ngo niho amagambo ari yicara ku mazi menshi amazi menshi ni itanuro rinini uyu marayika yicara ku mazi menshi niwe uyoboye inyamaswa niwe uyoboye isi niwe ufite imigambi ituma bashwa byose n'uburyarya kandi twabonye yuko niba ubwo bari kwiyemera yuko ibiri kubaho aribo babishyizeho kandi abayobozi b'isi batubwiye ngo iyo hagize ikintu kiba muri politiki ntabwo biba ari impanuka niyo cyagaragara ko ari impanuka niko biba byateguwe sibyo kandi ngo ubushobozi bw'isi bwose buri maboko y'agatsiko gato reka mwumve amagambo akurikiraho nibo bamwe bo mu isi basambanaga nawe abari mu isi bagasinda inzoga arizo busambanyi bwe sibyo ubusambanyi buvuzwe hano ni inzoga abari mu isi bagasinda inzoga arizo busambanyi bwe ubusambanyi rero ni ukunywa inzoga kandi baratubwiye ngo abami bo mu isi basambanaga nawe mu magambo make barayobejwe banyweshejwe inzoga ubuzima bwabo bwarahatakariye kuko banyweshejwe inzoga baratubwiye ngo iki abari mu isi bagasinda inzoga arizo busambanyi bwe anjyana mu butero ndi mu mwuka mbona umugore yicaye ku nyamaswa itukura yuzuye amazina yo gutuka Imana ifite imitwe 7 n'amahembe 10 ibi nabyo tuzifuza kubigarukaho cyane kugira ngo turusheho gusobanukirwa buri kantu kose mu byahishuwe kandi Imana nidufasha tuzarushaho gusobanukirwa baratubwiye ngo uwo mugore yari yambaye umwenda w'umuhenge n'umuhemba yari arimbishijwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi n'imargarita mu ntoki ze yari afite igikombe inzoga bazinyweraga mu gikombe kandi abami bo mu isi bose barazinyweye yari afite igikombe cy'izahabu cyuzuye ibizira n'imyanda y'ubusambanyi bwe bavandimwe ubu busambanyi n'inzoga banyweye ni ibizira byari biri mu gikombe uyu mugore yari afite baranyweshejwe baranasambana bafata ku bizira biri mu gikombe yababeshye ko afite Bibiliya yababeshye ko afite ijambo ry'Imana yababeshye yuko nawe ari umuntu w'Imana yababeshye yuko ashobora kubasabira umugisha arangije ayobya bari mu isi abahereza ubusambanyi bwe abahereza ibinyoma abahereza ibintu by'umwijima kuko twabonye ko umuntu yanze umucyo afata umwijima ngize inzoga banyweye ngubwo ubusambanyi bwakozwe kandi ibi ni ibintu bitangaje cyane bavandimwe kandi aba bantu ijambo ry'Imana rikutubwira ngo umuntu wica undi wese rwihishwa akamwica mu buryo bwihishe akabikora mu buryo bw'uburiganya uwo muntu bavuze ngo avumwe
avumwe. Umurongo wa 5, mu ruhanga rw'uwo mugore yari afite izina ry'amabara ryanditse ngo Babuloni ikomeye, nyina w'abamaraya. Noneho abaye nyina kandi afite n'abamaraya. Mu magambo make, uyu mugore wateretse amahanga yose inzoga yikuriyeho abandi bagore, ariko abo bagore ntibaba abagore bazima, bitwa abagore b'abamaraya. Ayandi madini tumaze kubona bose basinya. Ibintu biratangaje bavandimwe. Reka ukuri abantu basura mu bintu babimenye benshi cyane baravuga ngo ibintu bizaza kera. Ni ugusinzira. Abantu bamwe umwanzi yarasinzire ababiba mu rukungu. 2018 nibwo tubonye abantu basinya bavuga ko bagiye gushyira hamwe, barimo bakora ibimenyetso bya Satani ku karubanda, barimo bagaragara nk'abantu bose bakiza hamwe kandi badafite ibisengero imwe, kuko ntabwo wambwira ukuri umuntu umwe asenga Buda, undi agasenga igishushanyo, undi agasenga inyana, undi agasenga inka, undi akaruhuka ku cyumweru kandi ari igihamya cyo kuramya Satani. Ngo mbwire ngo abantu bazashyira hamwe basenga Imana yo mu ijuru. Ntibishoboka. Ntabwo Kristo ashobora kwicarana na Satani, kandi umucyo n'umwijima ntibishobora kubana. Mbona ko turi ku manywa, nta mwijima ushobora kuza. Ubwo ndavuga giye waho mperereye, wenda hari n'abandi bari mu ijuru. Bavandimwe banjye, mbese ibintu biratangaje turi kwiga. Mbese turacyari hamwe, turacyari kujyana. Mbese turi kubanza kureba ibintu kugira ngo turi bantu duteretse, noneho tumenye n'umuvumo abantu bazakira, bazabona kuko kwanga kugenda mu murongo w'Imana, nibarangiza bahunga umujinya uzatera. Ijambo ry'Imana tugira ngo hunga umujinya uzatera. Ijambo ry'Imana tugira kuva mu murongo w'icyaha, mu murongo w'umwijima. Ijambo ry'Imana rirakubwira ngo ugomba kugundira Imana icyo byasaba cyose, naho byaba gupfa. Ugomba kugundira Imana. Imana uruhande rwawe ntabwo ruzigera rutsindwa. Abantu benshi babona Imana ifite intege nkeya. Abantu benshi batavuga ati tuzarya dute nitutemera gahunda z'isi, nitutemera ibi ngibi ko mbona kubaho bidashoboka, ko mbona abana bacu batazabaho, ko mbona amashuri atazashoboka, kandi ukabona ntabwo bizashoboka. Ariko abantu biringiye Imana birashoboka. Amen. Kuko bazi yuko iwabo ni mu ijuru. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo kuko Imana yabateguriye umudugudu kandi niyo yawubakiye, uwo mudugudu baratubwira ngo niwo bayera bazabamo, kandi uwo mudugudu bakatubwira ikintu gikomeye ngo ntabwo Imana ikorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo, kuko yabateguriye uwo mudugudu. Ni umudugudu utazavamo Satani, ni umudugudu abakira umuvumo bakanga kujya mu murongo w'Imana batazageramo. Kandi ni ikintu kibabaje cyane. Ndabasaba cyane kugira ngo mukanguke bavandimwe banjye. Ndabasaba kugira ngo icyashoboka cyose uhunge. Niba waranayobejwe ku ntambwe imwe, uyu munsi utera intambwe gusaba Imana Uwiteka imbaraga. Umere nk'uko Petero byamugendekeye. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo Petero amaze kwihakana umwami we, kandi rwose yari yarahiye, aranivuma, agaragaza yuko adashaka kwemera umwami we, ariko igihe yihanaga yagarukiye Uwiteka aramubabarira. Ariko reka mbabwire amahirwe ya Petero afite abantu bake cyane. Niyo mpamvu nimba arakoze ibintu bidahurira n'ubushake bw'Imana, ubizi cyangwa utabizi, ugomba guhungira mu Mana uyu munsi ugasaba imbaraga Imana, kandi ukasaba imbabazi yuko rwose wabaye ikigwari nka Petero. Wabaye ikigwari nka Petero, kandi Imana iracyatanga amahirwe. Nimba waranyanyije n'umutimanama wawe, niba muri wowe rwose nta mutima urimo kurwanya Imana, niba muri wowe rwose wumva waca bugufi imbere y'Imana ukaba utaraniriye ijwi ry'Imana, niba muri wowe Imana ikigufitiye imbabazi, ukeneye kwihuta ugahagarara, ugomba guhagarara ugafatira Imana ku ijambo ryayo. Ukeneye guhungira mu Mana, niho hari ibyiringiro byonyine. Ibyago 7 ari wo muvumo bigiye kuzatsemba isi, ndetse bitsembe abayobozi b'isi, ndetse bitsembe abantu bose bafite ijambo ku bantu. Nimba abo bantu ubwabo nabo badafasha uruhare rwo kujya mu ruhande rw'Imana nk'uko Imana ibishaka. Kandi Imana nziza, ndagira ngo mbabwire ngo bavandimwe banjye, irashaka kongera kuduha umugisha. Ntabwo mu gihe giheruka ariko Imana igomba kurenganyiza ubwoko bwayo, ahubwo mu gihe giheruka ari nacyo gihe umwanzi azakoresha imbaraga ze zose, sibyo? Ngo kuko azi ko asikanye igihe gito, ni nabwo Imana izakoresha imbaraga zose. Ntabwo umwana wabuca ari wo wangwa, ahubwo niwe ukundwa cyane. Ntabwo umwana wabuca ari wo wangwa. Abantu b'Imana, abantu bari ku isi bose bashatse bakongera kurundurira mu Mana, kandi yabagaragariza imbabazi. Ariko abantu benshi cyane kuko badashaka guhomba iby'isi, kuko badashaka kujya mu ruhande rw'Imana rwo gucishwa bugufi, kuko badashaka kwinjira muri inzira ifunganye, barashaka kugumana ibintu kandi bakazajya mu ijuru, barashaka kugumana akazi kabo kandi bakazajya mu ijuru, barashaka kujya kurwanya Imana ariko bagashaka no kujya mu ijuru. Bavandimwe, ntabwo ibyo bintu bishoboka. Ugomba guhagarara ku musozi wa Gerizimu niba ushaka kuzajya mu ijuru ugahabwa umugisha n'Imana. Ndaza kubasomera amagambo asoza, muraza gutangara cyane. Reka dukomeze, turacyari kujya imbere.
nta magambo aratubwiye ngo iki Babuloni ikomeye nyina w'abamaraya n'ayandi matorero yiyunze na Babuloni idini rimwe ku isi rifite ibintu bihamya ko ari Babuloni rifite inyigisho z'ibinyoma mu gikombe kandi abami bo mu isi nabo banywaho kandi nyina w'ibizira byo mu isi mbona ko uwo mugore asinze amaraso y'abera n'amaraso y'abahuwe Yesu mubonye ndatangara cyane aya magambo yarantangaje amagambo aravuze ngo Yohana aratubwiye ngo igihe abona uyu mugore asinze amaraso y'abera n'abahuwe Imana ngo yaratangaye cyane mwumva amagambo akurikiraho amagambo ari ku murongo wa 7 aravuga ngo marayika arambaza ati niki kigutangaje nawe uri mu bantu batangaye uratangaye none twebwe abantu basohoye mu bihe ibi bintu biri gusohora Yohana yavugaga mbese natwe turatangaye niba dutangaye twaba tutari maso mwumva aya magambo ukuntu avuga reka ngumenere ibanga ry'uriya mugore n'inyamaswa imuhetse ibanga ry'umugore n'inyamaswa imuhetse ntabwo ibyanditse byabiduhishe amen baratubwiye ngo ifite imitwe 7 n'amahembe 10 iyo nyamaswa ubonye yahozeho nyamara n'ikiriho kandi igiye kuzamuka ivi kuzimu igiye kurimbuka sibyo mwibuke yuko iyi nyamaswa yahozeho kabita kiriho igiye kuzamuka ubwami bwa Roma bwonyine nibwo bwabaho yuko butakaza bukomera ku ruguma rwica kandi uruguma rwahishe rwaje gukira abari mu isi bakurikira inyamaswa bayitangarira sibyo none irazamuka ijya kurimbuka muzitubwira ngo abari mu isi amazina yabo atanditse mu gitabo cy'ubugingo mukurikira aya magambo abari mu isi amazina yabo atanditse mu gitabo cy'ubugingo muri gusoma amagambo akurikiyeho namwe muri gutangara cyangwa muri kuba maso muri kubibona muri kubona ibintu byose uko biza mukahita mumenya impamvu biri kuza muri kubona ibintu bivuka bimeze nk'ibitunguranye mukahita mubitahura cyangwa namwe muri gutangara bikurikije uko inyamaswa iyoboye inyamaswa itukura uyu mugore wicaye ku nyamaswa itukura mukurikije ibyo ari gukora ayoboye inyamaswa itukura mwibuke yuko utwaye igare ni uriyobora sibyo utwaye igare ni uriyobora icyo kintu kita cyumvikana utwaye igare ni uriyobora none uyu mugore niwe uciye ku nyamaswa itukura ubwo magambo cy'umugore ni uyoboye isi ni uyoboye inyamaswa ni uyoboye ubwami kuko inyamaswa bivuga ubwami bivuga ubutegetsi kandi ntago ari ubutegetsi bw'igihugu kimwe ni ubutegetsi bw'isi yose none yicaye kuri iyi nyamaswa kandi ari kuyiyobora baratubwiye mu kero abari mu isi amazina yabo atanditse mu gitabo cy'ubugingo uhereye ku kuremwa kw'isi bazatangara kubera iki batangara bazaba surprise bazatungurwa mu kinyarwanda bazatungurwa bazabona ibintu bibaye nabo bagire bati batangare ubwo abantu b'Imana ntabwo bagushobora gutangara ese amagambo aratangaje ese turacyari hamwe ntabwo nari ndimo ndeba chat zanyu ese turacyari kujyana nashyushye cyane mbese ibintu muri kubyumva bazatangara abantu amazina yabo atanditse mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama bazagira gute bazatangara kubera iki bazatangara ntabwo bazasobanukirwa n'impamvu ibyo bintu biri kubaho bazajya babona ari surprise bazajya batungurwa ariko abari mu gitabo cy'ubugingo bo kuko babana n'Imana bakagira amaso y'umwuka bazajya babona ibintu mu buryo bwabyo bamenye n'impamvu zabyo sibyo niyo mpamvu badatungurwa niyo mpamvu badagira gute niyo mpamvu badatangara mbese mwaya magambo yasomye namwe ibyahise igice cya 17 umurongo wa 7 bazatangara abatanditse mu gitabo cy'ubugingo nibo bazatangara abanditse mu gitabo cy'ubugingo ntabwo bazatangara kubera iki Imana ivugana n'imitima yabo Imana ibayoboza ijambo ryayo mu gihe ibintu bisohora bo bamenya ko byasohoye ntabwo batungurwa bavandimwe ntabwo batungurwa na gatoya baba bari maso amagambo aratangaje biratangaje cyane gihamya ni gihamya gitangaje cyane
ibyaduka byo mu minsi y'imperuka ibe cya 612 haranditse amagambo avuga ngo hazakorwa umurimo w'agatangaza. Hazakorwa umurimo ugize gute? Bavuze ngo ni w'agatangaza, ni umurimo ukozwe w'agatangaza. Bavuga ngo abapasitori, sibyo, abanyamategeko n'abaganga. Iki gihamya ndabizi ko abantu benshi cyane bakivugaho muri iyi minsi, kandi koko ni igihe cyacyo. Harabondetse ngo abapasitori, abanyamategeko n'abaganga. Ibi bikaba bitatu byombi nibyo bihujwe guhuramo abantu ku buryo bafiteho imbaraga, sibyo? Kuko buriya abategetsi b'isi nabo bayoborwa n'ikintu bita amategeko, sibyo? Kandi abaganga nabo murabizi ikintu bafite ku mbaraga ku bijyanye n'ubuzima bw'abantu, kuko buriya ubuzima bw'abantu ni ikintu kiremereye cyane. Gatatu, ikintu bita abapasitori nabo bafite ikintu bita iby'umwuka ku bantu, sibyo? Ubwo ni ibika bitatu bitagira umuntu umwe bisiga. Niyo wumva abanyamategeko, wumve n'abanyapolitike bose, sibyo? Niyo wumva n'abaganga, wumve n'abajyanye n'ubuzima ku isi yose, ko nta muntu umwe udakeneye ubuzima ku isi yose kandi akeneye ubuvuzi kubera indwara ziriho, kubera uburyo icyaha cyangije ibintu byose. Kandi nibavuga abapasitori nanone bibuka abantu bafite inshingano zikomeye ku by'umwuka, kuko buriya abantu bose bakunda kuzajya mu ijuru. Abantu bose barabiririmba bumva bazajyayo, n'uzarimbuka azaba yarabyifuzaga. Nta muntu n'umwe waba utarigeze agira icyifuzo cyo kujya mu ijuru, wenda arabihomba akabitakaza buri kanya bukamubaho, ariko icyifuzo cyo kujya mu ijuru arakigira. Ariko mwumve amagambo, abapasitori, abanyamategeko n'abaganga bazaba baremereye ibyo binyoma, biri hehe? Biri mu gikombe, n'uburozi buri mu gikombe. Kandi batubwiye ngo ubwo burozi nibwo bwatumaga abanyisi basambana nabo, kandi abanyamategeko nabo biragaragara ko bagiye kujya muri ibi binyoma, bagiye kunywa kuri iki gikombe, sibyo? Abapasitori bakinyweyeho, tubonye abasinye. Kabiri, abaganga nabo bagiye kunywa kuri iki kinyoma, kuko bigomba kuzaba byihishe cyane. Ni nko kubona inzoka mu itunda, ni nko kubona inzoka mu giti cy'itunda. Ibi biratangaje bavandimwe. Mbese ibi bintu muri kubyumva neza? Mbese uyu muvumo muri kumva impamvu ugomba gutangazwa ukanagaragara ko igihe cyawo cyageze? Mbese muribuka yuko batubwiye ngo tugomba kubivuga mu ijwi rirenga? Mbese muribuka yuko hagiye gukurikiraho ibihano by'abantu batemera ubushake bw'Imana, umuvumo? Reka mbabwire bavandimwe, muce bugufi imbere y'Imana, musenge, muce bugufi imbere y'Imana, musengere abayobozi b'isi, musengere abapasitori, abayobozi b'amadini, musengere n'abizera, kuko bose bagomba kuyobywa, kandi musengere n'abaganga. Kuko muzatinya impamvu ibintu nk'ibi biba byanditswe. Baratubwiye ngo bazaba baremeye ibyo binyoma gutegeka ubushishozi bwabo, ibinyoma bije gutegeka ubushishozi bwabo. Ubundi nk'uko mubizi, buriya abantu bombi iyo bashyira amategeko baba bagiye kurengera ikintu gikomeye, sibyo? Iyo abantu bagiye gushyira amategeko bagira ibintu bizagende neza, kuko yashyizeho iyo uvuze ati wenda abantu runaka bazajya bahanishwa igihano iki n'iki, ni ukugira ngo abantu bahunge icyaha. Ayo ni amategeko, ni ukugira ngo icyaha kigabanuke mu bantu. Murabizi ijambo ry'Imana ritubwira yuko abayobozi b'isi bashyirwaho n'Imana, sibyo? Ariko bashyiraho kugira ngo bigende bite, kugira ngo ibyaha bigabanyuke mu bantu. Siko mwasomye? Rero impamvu hagomba kuba abanyamategeko cyangwa se ikintu kikaba gikuyemo abayobozi b'isi, ni ukugira ngo aba bantu bazashyiraho amategeko, kandi amategeko azasigara ameze nk'ashyizweho kugira ngo harwanye Imana. Baratubwiye ngo n'abaganga, abaganga basanzwe abantu bahura n'abantu mu buryo bw'umwihariko kandi babafitiye akamaro, ariko nibaza kuba nabo bagiye gutegekwa n'ibinyoma, sibyo? Kandi bamara gutegekwa n'ibinyoma ubushishozi bwabo. Ariko muzibaze, uzi ko buriya nta muntu wemerewe kuvura undi muntu atabishaka. Abaganga si iryo tegeko ntibarizi, ariko ikintu cy'ubushishozi bwabo buragenda bugatakaza imbaraga. Muganga turi kumwe hano, ukeneye gusubira ku Mana ukihana umaramaje, ukeneye kongera gusanga Imana ugaca bugufi. Gusa ndabizi ko n'abaganga benshi cyane bahisemo kujya mu ruhande rw'Imana, nubwo nanone benshi cyane ndetse cyane bahisemo kumvira ibinyoma, banyweye ku gikombe cyuzuye ibinyoma, ariko busambanyi. Baratubwiye ngo iki rero? Baratubwiye ngo nabo ubwo bazahinduka abashukanyi. Ibi biratangaje. Bazahinduka iki? Amategeko arwanya abo barengeraga, sibyo? Kandi abaganga nabo ku bantu bafiteho imbaraga bazabakorera ibintu bihuye n'ibinyoma bya Satani, sibyo? Kandi abapasitori nabo aho kugira ngo basigare barengera umutimanama n'ibyanditswe byera, bazafata uruhande rwo kurwanya abo bayoboraga babagirire nabi, bazahinduka abashukanyi. Abantu bari mu madini baragowe, reka mbabwire baragowe cyane.
abantu bose biyize gutega amakiro ku bayobozi babo b'amadini nko kuyatega ku Mana. Abantu bose bafashe ibyiringiro byabo bakabishyira mu bayobozi b'amadini bafite akaga gakomeye cyane. Nubwo abayobozi b'amadini babo bazarimbuka nibatihana, niko n'abizera babo bazarimbuka nabo nibatihana. Ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo abantu basohoke muri Babuloni mu nyigisho z'ibinyoma, bazahinduka abashukanyi bifatanye n'abayobejwe, bazigarurirwa n'ubusinzi bw'iby'umwuka. Ubusinzi bw'iby'umwuka twabonye ko bafite igikombe cyuzuye ibizira, kandi batubwiye ngo abo bantu bafite imbaraga ku bantu bose, ni agatsiko gato. Ibi bintu biratangaje cyane bavandimwe. Tugiye gusoma rero amagambo ari mu gitabo cyitwa Ibyakozwe n'Intumwa, amagambo ari kuri paje 236 igika cya mbere handitse amagambo avuga ngo yego, handitswe amagambo avuga ngo Satani azakoresha imbaraga z'uburiganya bwe bwose kugira ngo ayobye imitima kandi yijimishe intekerezo, atume ikibi kigaragara nk'icyiza n'icyiza gifatwe nk'ikibi. Satani azakoresha imbaraga z'uburiganya bwe. Uburiganya bwo kugira gute? Bwo kugira ngo ayobye imitima, kandi kinazakoresha ni ukwijimisha intekerezo. Azayobya abantu akoresheje uburiganya bwe, kandi icyo kinazakoresha ni ukwijimisha intekerezo, atuma ikibi gifatwa nk'icyiza. Sibyo? Abantu gukorera ibintu bakubwira ngo ni byiza, ariko mu by'ukuri intekerezo z'abayobozi zamaze kwangizwa mu buryo twabibonyemo. Ukwizera ko abantu b'Imana kuzarushaho gukomera no gutungana, ndetse n'uko icyemezo cyabo cyo kumvira Imana kizaba gishikamye, niko Satani azabateza imvururu ziturutse ku bantu basuzugura amategeko y'Imana kandi bakavuga ko ari intungane. Abantu basuzugura amategeko y'Imana kandi bavuga ko ari intungane ni bande? Nimunsubize bavandimwe, ni bande bavuga ko ni bande bavuga yuko kasura bambaye amagambo niko Satani azateza imvuru ziturutse ku bantu basuzugura amategeko y'Imana, sibyo? Kandi bavuga ko ari intungane. Mbese twaba dufite abantu bo muri Babuloni bavuga ko ari intungane, bakitwa n'intungane kandi basuzugura amategeko y'Imana. Ibintu biratangaje cyane. Kandi ako gatsiko gatoya kavuga ko ari intungane niko kica amategeko y'Imana, ndetse kayobeje abari mu isi bose. Kandi abari mu isi bose basamanaga n'uwo mudugudu witwa Babuloni. Babuloni ikomeye mu gihe giheruka. Babuloni yateretse amahanga yose inzoga n'izuru rw'ubusambanyi bwawo, kandi batubwiye ngo niwe nyina w'ibizira byose, kuko yari afite igikombe cy'indi binyoma cyuzuye ibizira, cyanyweshaga abami, kikanywesha abapasitoro, kikanywesha amadini, kandi kikanywesha n'abaganga ibinyoma. Nabo bazemera gutegekwa n'ibyo binyoma bijimisha intekerezo zabo, maze ikibi bagifate nk'icyiza. Mbese amagambo ntatangaje? Ikibi bagifate nk'icyiza, icyiza nacyo bakita ikibi. Banyweye ku gikombe, banyweye inzoga, kandi bazinyweshejeho n'abandi. Si ibyo gusa, ni nyina w'abamaraya. Ubwo bamaraya nabo barahari, kandi bamaraya ni amadini yose yaguye atemera ijambo ry'Imana. Abantu batemera Bibiliya, umuntu akanga isabatora ngo yavuyeho, yaviriyemo hehe muri Bibiliya? Kuko bavandimwe, ntabwo muzi yuko imibiri yanyu ari insengero za Mwuka Wera? Ibyo ntabwo mubizi. Ntabwo muzi ko gushyira inzoga mu mubiri ari icyaha. Ntabwo muzi yuko kurya ibi n'ibi bishobora kwangiza umubiri w'umuntu ari icyaha. Ibyo ntabwo mubizi. None se ni gute ushobora guhangara ugafata urusengero rwa Mwuka Wera ukarushyiramo ibintu ushaka byose? Ni gute ushobora guhangara gufata ahantu Imana ishyira isanduku yayo ikandika amategeko yayo ukahashyira ibintu Imana itemera? Ndabizi ko benshi banyanyije n'umutimanama wabo, kandi ibyo bintu ni akaga gakomeye cyane bavandimwe. Urusengero rwa Mwuka Wera ratubwiye mu kirero, kuko Satani azateza imvuru ziturutse ku bantu basuzugura amategeko y'Imana. Ni imvuru ziturutse ku bantu basuzugura amategeko y'Imana. None izi mvuru ziri kubaho mu isi, murabizi hari abantu bari guhangana n'abandi, bamwe ngo barikingije abandi ntibikingije bakarwana.
izo ni imvururu ziterwa n'aka gatsiko yego batubwiye yuko ibintu muri politiki iyo bibaye biba atari impanuka niyo bimeze nk'aho ari impanuka biba byateguwe muri ayo magambo ko nabasubiye mu gitabo cyitwa abatware b'ikibi kandi twabonye ko agatsiko gato ariko kateguye kovide none rero hari agatsiko gatoya baratubwiye ngo ziturutse iyi mvuru ziturutse ku bantu basuzugura amategeko y'Imana kandi bavuga ko ari intungane none agatsiko gatoya kateje imvururu mu isi abanyamategeko batangira gushyiraho amategeko no kwica amategeko kuko bakoreshwa n'aka gatsiko gatoya abaganga batangiye gukora ibintu bijyanye n'ubushake bw'Imana kubera ko kateje imvururu abanyamadini abapasitori batangira gushuka abizera babo ibintu biratangaje bavandimwe mbega ibintu kubivuga kuntu ntabwo ubona guhera utabivuga kutabivuga niko kaga ikintu gikwiye kimwe gusa ni ukubivuga kandi twagira umugisha abantu bayobejwe bagahungira mu Mana barakomeza ngo kugira ngo hazabeho gushikama mu kwizera kwahawe intungane kugira ngo abantu bashobore kuzatsinda aka gatsiko gato gateza imvururu mu isi kandi karwanya amategeko y'Imana kica intungane baravuze ngo kugira ngo hazabeho gushikama mu kwizera kwahawe intungane bizasaba kwiringira kutanyeganyega n'umugambi ukomeye w'ubutwari kuzasaba kwiringira kutanyeganyega kwiringira Imana byimazeyo n'umugambi ukomeye w'ubutwari ibintu biratangaje n'umugambi ukomeye w'ubutwari muri cya gitabo nyine kuri paji 132 paji 136 turakomeza avuga ngo Imana yifuza ko ubwoko bwawe bwitegura kaga kegereje ubu twabigezemo bibuka ko aya magambo ari ya kera mu cya 880 Imana yifuza ko ubwoko bwawe bwitegura kaga kegereje bwaba bwiteguye cyangwa butiteguye mbese bamwe baratunguwe mbese habayeho gutungurwa bwaba bwiteguye cyangwa butiteguye bose bagomba guhura n'ako kaga kandi abegura imibereho yabo gukurikiza amabwiriza y'Imana bonyine nibo bazahagarara bashikamye mu gihe cy'ishungurwa n'igeragezwa amagambo arakomeye cyane nibo bazashobora guhagarara bonyine mu gihe cy'igeragezwa n'iki n'ishungurwa aya magambo aratangaje ndacyari kuri ya paji igika cya kabiri handitse ngo igihe abategetsi b'isi bazifatanya n'abayobozi b'idini kugira ngo bakoreshe igitugu mu bijyanye n'umutimanama ngiye kubaza ikibazo mbese ibi bintu uyu munsi tuvugana niko bimeze ngaho nimumbwire bavandimwe ibi bintu aka kanya tuvugana niko bimeze igihe abategetsi b'isi bazifatanya n'abayobozi b'idini kugira ngo bakoreshe igitugu mu bijyanye n'umutimanama mbese abayobozi b'isi n'abamadini barahuje rwose kuri iyi ngingo kugira ngo bakoreshe igitugu mu bijyanye n'umutimanama ibi bintu muri kubona abantu bahuje rwose none twageze muri iki gihe none se mwatekereza ko bazakurikiraho iki biratangaje Imana ibaha umugisha yuko mbona mwese muri bwibona namwe ubwanyu ibi ntabwo genda kubaturaho ibintu ngo mubyumvire muko nshaka ko mubyumva oya ndi kubasomera gusa ijambo ry'Imana rivuga aya magambo ndi kubasomera yanditse mu gitabo cyitwa ibyakozwe n'intumwa igitabo cyitwa ry'abadiventisti b'umunsi wa karindwi itorero ry'Imana igitabo Uwiteka yaduhaye akacyandikisha umuja wayo agacyandikisha intumwa yayo kugira ngo abantu bo mu isi y'imperuka bazabashe guhagarara badatsinzwe n'uburiganya bwa Satani baratubwiye ngo abayobozi b'isi n'abamadini nibahuriza hamwe mu kurwanya umudendezo w'umutimanama ibyo bintu tubihagazemo neza ibyo bintu duhagaze ahantu abantu bose wakoze ikintu kidahuye n'ubushake bw'Imana akeneye kwitura hasi imbere y'Imana nk'uko byagendekeye muri ko Petero niba harakira amahirwe atarwanyije umwuka w'Imana Imana ikabasha kumubabarira batazabona umuvumo ko ibintu biratangaje cyane kirakomeza kitubwira muri kino gitabo baratubwiye ngo ubwo nibwo hazagaragara bubaha Imana kandi bakayikora mu kuri igihe umudendezo uzarwanya abantu b'Imana igihe umutegetsi bw'isi n'abayobozi b'amadini bazagira igitugu ku bijyanye n'umutimanama hazagaragara iki amatsinda abiri ubwo nibwo hazagaragara bubaha Imana kandi bakayikorera mu kuri igihe umwijima wabuditse nibwo umucyo w'Imana uzarushaho kurabagirana igihe umwijima wagize gute wabuditse igihe ibyiringirwa bindi byose bizaba bitsinzwe nibwo hazagaragara ufite kwiringira Yehova kudashira
kandi igihe abanzi b'ukuri bazaba bagose impande zose abanzi b'iki b'ukuri igihe abanzi b'ukuri amagambo arakomeye igihe abanzi b'ukuri bazaba bagose impande zose ni impande zigana gute mabaze ikibazo bavandimwe mbese Rwanda ku isi rutagoswe nta nahamye icyo koza hari ibere musanga gusharirwa ari gukeya gusharirwa ari gukeya kandi muke ko gusharirwa kw'abana b'Imana gushingiye ku mubiri gushingiye mu mutima nibyo umwuka byabo bishaka gukorwaho no kugira ngo bivanwe mu bantu b'Imana ko Satani ashaka kurimbura kwizera abantu bafite ijambo ry'Imana kandi igihe abanzi b'ukuri bazaba bagose impande zose bagenze bagaragu b'Imana kugira ngo babagirire nabi ndagira ngo mukurikire amagambo asoza kuri iki gika bagenze bagaragu b'Imana kugira ngo babagirire nabi babagenza babashakisha amagambo babashakisha amagambo uri kuyumva kandi igihe abanzi b'ukuri bazaba nayo izabahoza y'ijisho Imana izabagenza y'ijisho kugira ngo bakorere ibyiza nk'igicu cy'igitare Imana izababera nk'igicucu cy'igitare gikomeye mu gihugu cyumye mu gihe isi yose gutakaza ibyiringiro iri kuma abantu b'Imana bo bazabona igicucu cy'Uwiteka bazabona igicucu gikomeye mu gihugu cyumye bazabona igicucu cy'igitare bazabona ubwihisho mu rutare bazabona gukomera muri Yesu biratangaje cyane bavandimwe ni ibintu bitangaje kandi banashaka yuko nubwo turi kuvuga umuvumo wahungira mu ruhande rw'Imana babona niyo mu gihe cyane Nebukadinezari byagenze bitereba kugira ngo twumve babona ikintu yakoze noneho tunamenye babona iyo ngubu ikiri gukora bwa mbere babona iyo mu gihe cyane Nebukadinezari ikintu cya mbere yabanje gukora kwari ukuvana abantu mu mahame y'ibyanditswe byera sibyo icya mbere bagombaga guhitana ku bantu b'Imana ni ikintu bita temperance tukamije ko bidine ikintu cya mbere babanje guhura nacyo ni ikintu bijyanye n'imirire ubuzima kandi mwibuke ikintu ngiye kubabwira ubundi buriya iyo umuntu agize ikintu arya sibyo cyaba icoroheje cyangwa igikume kigira ikintu kitagikora ku mubiri byanze bikunze yaba ariye gusa no mu buzima busanzwe iyo umuntu ariye ibintu ashyize mu gifu cye umubiri ufite uburyo utangira kubikoresha byaba bimugirira neza ugakiza mu gifu cye bizatangira kugira neza umubiri we byaba bimugirira nabi ashyize mu gifu cye bizatangira kumugirira nabi niyo mpamvu ibintu umuntu ashyira mu gifu cye niyo mpamvu ibintu umuntu ashyira mu mubiri we agomba kubyitondera cyane niyo mpamvu ihame ry'Imana ritwereka neza ko mu gihe cya Nebukadinezari muri Babuloni ya mbere Imana banze kwemera kurya ibyo kurya by'umwami kuko byari bifite ikibazo cyakora ku mibiri yabo kandi mwibuke ko ikintu cya kabiri bagerageshejwe kwari ukuramya kimwe kiva ku kimwe kiba giteguriza ikindi ibi ni ibintu bikomeye cyane kimwe kiba giteguriza ikindi kuko ubu hagomba gukora ikintu bita kuramya kandi watsinze ku ntambwe ya mbere ntabwo iya kabiri ari hatsindira kandi igeregezo rya kabiri ryari kumwe igeregezo rya kabiri ryari ukuramya nicyo cyagombaga gukurikira none rero ibyashije igice cya 14 umurongo wa 5 handitswe amagambo avuga ngo 14 umurongo wa 5 handitswe ngo abo nibo batandujwe n'abagore reka 41 ku murongo wa mbere ukageza ku murongo wa 4 baratubwira abo nibo batandujwe n'abagore nibuka yuko Babuloni nyina w'ibiza byose yafashe abagore bose bagira abamaraya twabonye kuri basinya n'amasezerano bagakora ibimenyetso bya Satani twabonye umwe bari gukora atarukururira mu Mana ahubwo ari kurwanya Imana none baratubwiye ngo rero abantu bazaboneka mu 144 abantu bazajya mu ijuru naga abantu bazabarandujwe n'abagore abagore bafite ubwandu bw'ibizira bari kunyweshwaho no barangiza bagasambana na rya tsinda rigari baratubwiye ngo kirero abo batandujwe n'abagore kuko ari abana ubwo ni ikintu cyitonderwa cyane abo nibo bakurikira umwana w'intama hajye hose bacungure mu bantu kugira ngo babe umugana ku mwana no ku mwana w'intama mu kanwa kabo ntihabonetsemo ibinyoma ntabwo bemeye ibinyoma biri mu gikombe mu kanwa kabo ntihabonetsemo ibinyoma
amadini yabo nubwo bahaye ibinyoma ntibigeze babyemera. Aya magambo igihe nayasomaga nongeye kuzirikana amagambo ari mu Byahishwe igice cya 12:17 baratubwira ngo icyo kiyoka kirakarira uwo mugore, kirakariye umugore, baratubwira ngo kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe. Ntabwo cyarwanyije umugore, ahubwo cyarwanyije abo mu rubyaro rwe basigaye bitondera amategeko y'Imana bafite guhamya kwa Yesu. Ikiyoka cyarakariye umugore kandi igihe cyagendaga kurwanya ntabwo cyarwanyije umugore, ahubwo cyarwanyije abo mu rubyaro rwe. Bityo rero ituro ry'Imana riri mu kaga, ariko abo mu rubyaro rwe bakomeza amategeko y'Imana bakagera kwizera mu kwa Yesu kuzatsinda, kandi ni itsinda rito cyane. Nabo bamunesheje amaraso y'umwana w'intama. Amen. Imana ibaha umugisha cyane. Ndi kubona mwese muri kukurikira. Ntabwo bandujwe n'abagore, kandi twabonye ko abapasitoro bari mu murongo wo kuyobya. Aya magambo twayasomye. Mu kanwa kabo ntihabonetsemo ibinyoma kuko ari abaziranenge. Ntabwo bashobora kwemera kunywa ku gikombe cya Babuloni, bagombaga kunywera ku gikombe cy'Imana. Bagombaga kunywa ku mazi afutse. Bagombaga kunywa ku nyigisho y'ukuri. Bagombaga kunywa ngo handitswe ngo. Ntabwo bagombaga kunywa ibinyoma. Bavandimwe banjye, aba bantu bavuye mu matorero atandukanye, kandi ijambo ry'Imana ryatuwe ngo ubwoko bwanjye musohokemo. Mu ijwi rirenga Imana yabwiye abantu gusohoka mu madini yaguye atemera ukuri. Kandi abapasitoro, abaganga n'abanyamategeko, isi yose, abayobozi b'isi, abaganga bafite imbaraga ku bantu, abayobozi b'amadini bafite imbaraga ku bantu, bose bayoborejwe hamwe. None rero ni icyitonderwa ku muntu wese ukwigisha, ku muntu wese ukuvura, no ku muntu wese ukuyobora. Ibyago biri imbere aha ngaha byo ni umuvumo nyine, ntabwo ari umugisha. Reka nsome aya magambo mwumve. Igihamya cya 641 mu byanditswe byo mu isi y'imperuka. Hari abantu basigaye batinya ibyaduka. Hari abantu basigaye batinya ibyaduka, bakavuga ngo ni last day event kugira ngo bakunde bahunge wenda intambara baba bafite, batinya yuko isi bagwe nabi. Reka wenda nze kubabwira ngo ayo magambo bayashake mu gitabo cyitwa ibyandikishije intoki, muri kukibona handitse mu 1904. Handitsemo amagambo avuga ngo iki? Handitse ngo abantu Uwiteka yambitse icyubahiro cyinshi mu bihe biheruka by'amateka y'isi, bazigana Isirayeli ya kera. Iyo habayeho gutandukira amahame akomeye Kristo yashinze mu nyigisho ze, amahame agize gute? Akomeye. Iyo habayeho gutandukira amahame Kristo yigishije mu nyigisho ze, muri iyo mahame harimo umudendezo w'umutimanama. Mwibuke yuko umudendezo w'umutimanama niwe mwuka w'Imana akoramo kugira ngo bahitemo ibintu bikwiye. Umuntu ubwo afite wenda kwemera ukuri cyangwa kwemera ikinyoma, sibyo? Baratubwiye ngo iki rero? Aya magambo nashyize mu dukubo ni njye wayanditse kugira ngo abantu babashe kumva neza aya magambo. Baravuze ngo iki? Mu bihe biheruka by'amateka y'isi, ubwo turi mu bihe biheruka ndemeranywa namwe. Mu bihe biheruka by'amateka y'isi, bazigana Isirayeli ya kera. Iyo habayeho gutandukira amahame akomeye y'iby'umwuka, sibyo? Kristo yashinze mu nyigisho ze. Mbese mbabaze ikibazo bavandimwe, mu mahame akomeye dufite harimo no kwitungira amagara mazima, harimo umudendezo wo guhitamo icyo umuntu ashaka bikurikije n'uburyo Imana imuyobora. Barakomeje batubwira ngo gutegura imishinga ya kimuntu, gukoresha ibyanditswe byera mu kurengera ibikorwa bibi bakoreshejwe na Rusuferi, bazanangirira abantu mu kudasobanukirwa, kandi ukuri bari gukenera ngo bagendera kure y'imirimo y'ubuyobe kuzaba mu mitima yabo nk'uko amazi ava mu kibindi cyatobotse. Amagambo aratangaje cyane. Aya magambo y'ubwara abwira ubwoko bw'Imana mu buryo bw'umwihariko. Aya magambo y'ubwara abwira abakuru b'itora bashobora kuvugira ibintu ku ruhimbi bifite aho bihuriye n'abizera bidahuje n'ubushake bw'Imana. Aya magambo ari kubwira umuntu witwa umupasitoro wayobejwe, kuko batubwiye ngo abapasitoro n'abaganga bayobejwe bazaba babona ibintu kimwe n'ab'isi, kandi abantu bazafatanya gukora umurimo wo kuyobya, kandi twabonye ikibayobya icyo ari cyo. Baratubwiye ngo iki rero? Gutegura imishinga ya kimuntu, gukoresha ibyanditswe byera mu kurengera ibikorwa bibi,
ibikorwa bibi kurengera ibikorwa bibi baratubwiye ngo bakoreshejwe na Rusuferi bizanangira abantu mu kudasobanukirwa bizanangira bizera mu kudasobanukirwa kandi ukuri bari gukenera ngo bagendere kure y'imirimo y'ubuyobe kuzaba mu mitima yabo nk'uko amazi ava mu kibindi cyatotse. Ese bavandimwe amagambo arakomeye amagambo arakomeye. Oya ibaza kugira ngo kuri abantu bari bafite kuve muri bo umuntu umubwira ngo iyo umuntu ari y'inyama zica ubwonko bwe ntabashe gutekereza iby'Imana uko kuri kumuve mu mutima kandi uko kuri yarakwizana no gufite. Bavandimwe urwa kabiri rwo Bakorinto 3:10 wa 18 handitse amagambo avuga ngo nifatanye n'abatizera mudahwanye mbese gucyanuka no gukiranirwa byafatanya bite cyangwa umucyo n'umwijima byabana bite kandi Kristo ahuriye na Beliyari cyangwa uwizera n'utizera bafitanye mugabane ki? Mbese urusengero rw'Imana rwahuza rutera ibishushanyo bisengwa ko urusengero rw'Imana ihoraho nk'uko Imana yabivuze iti nzatura muri bo ngendere muri bo nzaba Imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye. Nuko muve hagati y'abandi mwitandukanye niko Uwiteka avuga kandi mugakore ku kintu gihumanye. Amagambo aratangaje nayagize manini kugira ngo tuyumve neza. Ni gute umuntu yakora ku ikintu gihumanya kikamugirira nabi none ikintu umuntu ashyira mu mubiri we ntikimugirire nabi kugikoraho gusa. Kandi ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo nanjye nzabakira kandi nzababera so namwe muzambera abahungu n'abakobwa niko Uwiteka ushobora byose avuga. Niba gukora ku kintu gihumanye ni bibi none gushyira mu mubiri ikintu gihumanye byo ubwo byaba bingana gute kugikoraho gusa? Ni ibintu bitangaje. Twerekera ku musozo ngiye kubasomera amagambo ari tugiye gusoma amagambo ari muri Yosuwa mwe mubumbura Yosuwa igice cya 8. Reka dusome mwumve tugiye gusoma duhere ku murongo wa 30. Yosuwa igice cya 8 umurongo wa 30 mwahageze. Imana ishimwe cyane hari bari kumbwira ko kamera imeze neza rwose. Imana ishimwe nimubumbure rero mumbwire ko turi kumwe mwahageze mwafunguye Bibiliya kuko ntabwo aya magambo yashyize kuri screen twahageze. Imana ibahe umugisha. Edward reka dusomerere amagambo avuga ngo birangiye Yosuwa yubakira Uwiteka Imana ya Isirayeli igicaniro cy'amabuye ku musozi witwa Ebali. Mukurikira amagambo mwumve. Birangiye Yosuwa yubakira Uwiteka Imana ya Isirayeli igicaniro cy'amabuye ku musozi witwa Ebali. Mwibuke ko igicaniro cy'Uwiteka cyubatswe Ebali ntabwo cyubatswe Gerizimu sibyo? Ngiye mukurikira amagambo aratangaje. Igicaniro cy'Uwiteka cyubatswe ku musozi witwa Ebali ntabwo cyubatswe ku musozi wa Gerizimu. Mukurikira amagambo. Nk'uko Mose umugaragu w'Uwiteka yategetse Abisirayeli kandi uko byanditswe mu gitabo cy'amategeko ya Mose igicaniro cy'amabuye mazima atigeze gucongwaho icyuma n'umuntu n'umwe bagitambira Uwiteka ibitambo byoswa n'ibitambo by'ishimwe yuko bari amahoro. Maze yandikira imbere y'Abisirayeli ku mabuye y'igicaniro amategeko ya Mose. Amategeko ya Mose nk'uko Mose yanditse 32 33. Abisirayeli bose n'abakuru babo n'abatware babo n'abacamanza babo bahagarara hirya no hino y'isanduku imbere y'Abalewi b'abatambyi bahekaga isanduku y'isezerano ry'Uwiteka. Si imbyaro zabo gusa ahubwo n'abanyamahanga. Igice cyabo gihagaze ahagana ku musozi wa Gerizimu ikindi gice ahagana ku musozi wa Ebali. Ubwo mu guhagarara bamwe bahagaze Ebali abandi bahagaze Ebali abandi bahagaze Gerizimu sibyo? Ariko igicaniro cyubatswe Gerizimu kandi Gerizimu no hubatswe ki? Gerizimu no hubatswe igicaniro cy'Uwiteka. Aya magambo aratangaje cyane. Kubera iki gicaniro cy'Uwiteka cyubatswe ku musozi wa Ebali nticyubakwe ku musozi wa Gerizimu? Amagambo asoza aravuga ngo
igice cyabo cyari gihagaze ahagana ku musozi wa Gerizimu, ikindi gice ahagana ku musozi wa Ebali, nk'uko Mose umugaragu w'Uwiteka yategetse ubwa mbere gusabira Abisirayeli umugisha. Hanyuma asoma amagambo y'amategeko yose, imigisha n'imivumo nk'uko byari byanditswe byose mu gitabo cy'amategeko. Nta jambo na rimwe mu yo Mose yategetse yose Yosuwa atasomeye imbere y'iteraniro ry'Abisirayeli, harimo abagore n'abana n'abanyamahanga bagendanaga nabo. Bose bagomba kujya gute? Bose bagomba guhagarara Gerizimu, abandi bagahagarara Ebali. Ariko igicaniro cy'Uwiteka cyubatswe ku musozi witwa nde? Cyubatswe ku musozi wa Ebali. Nk'igihamya cy'uko Imana ifitiye imbabazi abantu bari kubwirwa umuvumo. Nk'uko nk'igihamya cy'uko Imana mu mbabazi zayo, Imana ishaka kubabara abantu bose bakoze ibintu bidahuje n'ubushake bw'Imana. Mbese bavandimwe, muratekereza ko twifuza ko abayobozi bacu b'isi barimbuka? Nimurebe imbaraga bakoresha, nimurebe ikintu cyose, reka bagiye bakora ibintu byiza byinshi, nubwo umwanzi muri gahunda ye yabanywesheje ku gikombe barayobejwe. Niyo mpamvu dukeneye kubasabira ku Mana. Niyo mpamvu reka mbabwire, jyewe ubwanjye ndabasengera. Jyewe ubwanjye ntabwo nifuza ko barimbuka, kandi natekereza ko umuntu wese turi kumwe hano atakwifuza ko abayobozi bacu b'isi barimbuka, bayobywa rwose. Iyo abana ashobora kuba nabageraho gutya, nabibwira gutya, n'iyo mbivuga gutya, ariko ndabizi impamvu mbivuze gutya nuko ijambo ry'Imana ryabivuze. Icya kabiri, wenda hari umuntu hano ukomeye cyane washobora kubageraho akababwira ati burya muri kunyweshwa ku gikombe cya Babuloni, kandi cyuzuye ibizira, kandi Babuloni izarimbuka, kandi abanyweye kuri icyo kibizira nabo bazarimbuka, bityo ni mu umujinya uzatera. Rero ijambo ry'Imana riratubwira ngo ku musozi wa Ebali ugomba gutangarizwaho umuvumo, niho hubatse igicaniro cy'Uwiteka, kandi abantu bashobora kumva ijambo ry'Imana bagahungira mu Uwiteka bakabona umugisha. Abaganga nabo ni uko barayobejwe, abanyamadini bacu barayobejwe. Benshi mu bizera nabo bari kuyobywa kuko bafite imbaraga ku bantu bayoboye mu ngeri zitandukanye. None ndasaba Imana kugira ngo mu mbabazi zabo zidasanzwe, ufite abo bantu bafite icyo bahuriyeho ku buryo yababwirira ijambo ry'Imana, kugira ngo ubwire ko Uwiteka akubwira ko wababwira yuko bari kunywesha ku gikombe cy'ibizira, kandi yuko umuvumo ugiye kuzatsemba isi n'abayituye, kandi ko bakwiye guhungira mu Uwiteka bigishoboka. Ijambo ry'Imana riravuga ngo iyi niyo ndunduro y'ijambo, byose byarumviswe, ukomeza amategeko y'Imana, kandi umuntu wese azajyanwa mu rubanza. Yohana nawe yashoje igitabo cyavuga ngo ngwino Mwami Yesu. Ndasaba Imana cyane kugira ngo abantu twahuriye aha ngaha ntibazabone umugisha w'ibyago birindwi bibategereje byo kurwanya amategeko y'Imana no gukora ibintu bidahuje n'ubushake bw'Imana, kuko abantu benshi cyane barimo abanyapolitiki, barimo abayobozi b'amadini n'abizera babo, barimo abaganga nabo bashinzwe kuvura, benshi cyane bari mu kaga nk'uko twabisomye mu ijambo ry'Imana. Kandi rwose rege mbabwire ngo Imana bahendahenda, niyo mpamvu igicaniro cy'Uwiteka cyubatswe ku musozi wa Ebali, kugira ngo abantu babone umugisha w'Uwiteka. Ndasaba Imana dusoza kugira ngo mufate umwanya wanyu mujye mu ruhande rw'Uwiteka, nubwo byabagwa nabi uyu munsi, ariko umusozi muzabona ubugingo buhoraho. Imana ibaha umugisha. Imana ibashoboze guhita mu ruhande rw'Imana. Imana ibashoboze guhagarara Ebali, nimurangiza mwumve icyo Uwiteka avuga mu cyumve. Mwe kurwanya amategeko y'Imana, mwe kurwanya isabato y'Uwiteka, mwe kurwanya n'ubuturo bwayo bwera yo mibiri yacu, ahubwo rwose mwiyegurira Imana mumaramaje. Niba gukora ku kintu gusa cyanduye ari icyaha, ndagira ngo mbabwire ngo bavandimwe, gushyira mu mubiri noneho byo ni icyaha kirushaho kuba kibi. Ndasaba Imana y'amahoro kugira ngo yumvikanishije ijambo mu mitwe y'abantu bose bari mu isi, yumvikanishije ijambo abantu bahite mu ruhande rw'Imana, be kujya mu ruhande rwa Babuloni, be kujya mu gatsiko gato gusa k'abajesuite, ingoma ya Roma ariyo turimo, kugira ngo be tutazarimbuka. Bavandimwe, abaganga muhagare mu ruhande rw'Imana, mutangaze ko ibintu biri gukorwa atari ibintu Imana yemera. Abanyamategeko mugaragaze yuko ibintu y'abantu ari insengero za Mwuka Wera. Abanyamadini mujye kugaruka ku ruhande rw'Imana, muvuga yuko umuntu afite umudendezo wo guhitamo, kandi yuko abategetsi b'isi n'abanyamadini bari guhurira muri iki kintu bakwiye kubyitondera cyane kugira ngo batazarimbuka, kuko nyuma y'ibi bintu hari ukurimbuka, hari umuvumo, kandi ntabwo nakwifuriza umuntu n'umwe wazabona umugisha. Imana ibaha umugisha, ibashoboze guhitamo neza, ibashoboze kujya mu ruhande rw'Imana,
yaba abayobozi bacu b'isi, yaba abayobozi bashinzwe ubuzima bwacu, ndetse yaba n'abanyamadini bacu. Imana idufashe cyane duhungire mu Mana bigishoboka. Ntabwo Imana izatsindwa, ahubwo Imana izatsinda. Imana ibaha umugisha kandi bagirire neza mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye gusenga Imana, tugiye gufatanya gusenga, duhendahenda Imana kuvugana n'imitima y'abakomeye bo mu isi. Tubwire Imana tuyisaba ikintu gikomeye cyane kugira ngo abayobozi bacu, abatobora mu madini, babashe kongera guhita mu ruhande rw'Imana, batazarimbuka kuko tutifuza ko bazarimbuka na gato. Reka dusenge, ducishije bugufi dusenge. Data uri mu ijuru, Mana yacu, tubabajwe cyane no kubona abayobozi bacu bakoze ibishoboka byose kugira ngo rubanda rugubwe neza bazarimbuka. Kandi ijambo ryawe ritubwiye yuko ku musozi wa Ebali hatangarizwaga umuvumo, wakize igicaniro cyawe kugira ngo abantu babashe kureba mu maso yawe baguhindukire. None turazaba cyane tukwinginga Mwami ngo urokore ubugingo bw'abayobozi bacu batuyobora mu rwego rw'isi, by'umwihariko abatuyobora twebwe nk'Abanyarwanda. Nongeye kubasabira cyane muri iki gicaniro cy'Uwiteka. Uwiteka yashimye ko duhurira ahantu kugira ngo urokore abayobozi bacu ko tubakunda, kandi bakoze ibishoboka byose kugira ngo rwose igihugu kigubwe neza. Ariko umwanzi mu bucakura bwe bwinshi cyane yabashomeje ku gikombe. Ndasaba cyane ngo ndenda kugira ngo ngere kugendera imitima yabo. Niba hari abantu turi kumwe muri iri terano ko washimye ko ribaho bakomeye, ndasaba cyane kugira ngo ugendere imitima yabo yemere guca bugufi niyo byaba kugubwa nabi. Babasange ko bafite ijambo kuri bo kubera gukomera wabahaye. Bahure na bagenzi babo bashobora kubabwira yuko igihe bahagaze bari igihe giteye ubwoba cyo kurimbuka. Ndasaba ngo ndenda kugira ngo abaganga wahaye imitima yo kuvura abantu, kubera ko ari inshingano wabahaye, ubarinde gutatira icyo gihango, ahubwo bashoboze guhagarara neza rwose. Ndasabira abizera n'abayobozi b'itorero ryawe by'umwihariko ko bari mu kaga, bari gukora nk'uko ab'isi bandi bakora. Ndaguhendahenda cyane kugira ngo wongere kubasanga mu buryo bwose ujye ubasangamo, ko wavuze ko usanga abantu mu buryo butandukanye, kugira ngo ni baguhindukira bakongera kumva ijwi ryawe rivuga n'imitima yabo. Dushime izina ryawe. Urakoze ko wumvishije gusenga kwacu. Uhagarare ku bwoko bwawe buri hirya no hino bushaka guhagarara neza nk'uko ubishaka, kandi abayobejwe imitima yabo ikaba itaraciweho iteka, ndagusaba ngo ndenda kugira ngo wongere rwose gutuma biyunga nawe, ukaba utera umutima w'abantu guhindukira, ubashoboze rwose gufata ibyemezo byiza. Turabasabiye iyo miryango yose, dusabiye abantu bose, dusabiye abana bawe kugira ngo bahe umugisha. Abageramiye mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ndasaba ngo ndenda kugira ngo bahe imbaraga zo gutsinda muri igihe giheruka, kandi umwanzi ntatsinde rwose. Mwami Uwiteka, wavuze ko bizasoza rwose abantu bawe bahagaze mu ruhande rwawe batarimbutse, kuko ijambo ryawe ryatubwiye ngo uko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye nanjye nzakurinda igihe cyo kugeragezwa kigiye kuza mu bihugu byose. Ndagusaba ngo ndahenda cyane kugira ngo udushoboze guhitamo uruhande rwo mu ijambo ryawe. Urakoze ko wumvishe gusenga kwacu, ngaho icyubahiro kibi cyawe tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen. Amen.